Yanjye iyo umuntu aba yaravunikiye. Arimo, ariko arimo. wowe ntabwo uzi umuntu, wowe ntabwo uzi ijafari ry'umuntu aba yikoreye cyangwa amabuye. Twigurukire cya. Gashe, hakuno umuhango ushatse uba wambaye aba ari ibitare. Mwana, imbeba yakeye. Ariko uyu muntu utazi no gusuhuzanya, wagiye usirimuka akaba nk'abajura. None se mwana, ko niko nambaye ibintu Ariko by'abagore? se asunumva? Ibyo bintu by'ibisokozo ko mbona abagore ari bari kubikoresha. Ubundi wowe, ubundi uzaba agashesha kugeza ryari? Dore ati none. Akira, jya ubanza usuhuze umuntu. Ako se uzi no mujeni, noneho ubu ngubu we nzakurarura mpereye. Ubwo ute? Bishabukari. Ubu wowe uri gutekereza ngo uri gushyira amafaranga mu matsinda, ngo ugiye mwana kugura. Kaze bubwire mwange mwana, imbehe bayanyata. Ako se wowe wagiye ushyuha kuri ka kantu dufataho. Tugende dupange bindahura neza wishimye. Mbwire. Wowe barakagura amacakukura ngo ari none mbuse burada wakamuntu nshaka gukuraho ntuse ka kabaha kaguca ntabwo ufataho ahuriye. Ako se wowe nzagufata gute mwa? Oya mwana we, oya. Na None se njye ndumva ntabwo urya utwana. Ndumva byangiza ibyawe gake cyane. Cyangwa uri ikiremba? Oya. Ese ubu ubu ngubu kajya gatera? Rimwe na rimwe. Mwana, nashakaga ngemba mbona muri ino karitsiye mujabiriye mwana, ibintu byo kwambara ibi bishati, ibi bipa ubu se kose mwana, nose ubu wazafata abakiguha? None se mwana, sibyo ni wo muco w'iwacu. Batuwambika noneho ndebera nk'inyuguti, umusatsi se ubu ko wawumazeho none? None se aga umusatsi mwinshi ni umwana? Oya, ibyo bintu ntabwo aba ari ibyo wa muntu. None se Umwanda gute? Umusatsi ni None se ubusitani. None se ko niko natwe ibisuko Wapi by'abagore. Bino ngibi se None iyi ni sitire kandi wowe None se utazanagira shuri. ibyo biti Ibi biba byaramenze, ibi biba ari ibishoro byose uri kubona. None se ibyo biti bimumenye, ibyo ni ibyiza? Ibi Ibiti. Kano aka ngaka bari agakwejamo ibi bintu by'ibi bishati, ngiye ntabyo nshaka wenda. Ishati yarambenze. Basi niyo wambaye agashati nyine, agashati ntukakambare gutya wenda, basi ujye ugafungura nk'udupesu wese we wenda uhita ndibuze kukwereka nyine ukuntu tubigenza nyine, uba witonzeho gato. Nose wavuyemo nyine, waguyemo? Nose uba ufite nkangahe hano? Ufite nkangahe ngo mugure utuntu twikoreye? Amafaranga nayafite. Angahe? Hano nayafite 5000. We yazana mwereke utuntu twikoreye. None se ko rero ajya kongera amandi, nangiza ngagura umuriro. Kwamba bya bibazo bya umuriro ngo Umurima. Umuntu ufite imyaka ingahe umurima? Nose 5 byaguha umurima? Ya, hari n'andi nini mfite nkawongera. Nose 5 byakongeraho? None se turamaze. Wewe uzana ububwire, turaba 5 ikintu turi buyamuze aho nyine tukagenda tuguremo nk'agasitafu hano, urabona hano harimo udusitafu twinshi nyine tuzatugirira akamaro. Wowe nyine ngewe nizo diru cyane n'ibintu byo kuvuga ngo urizigama waka, ibintu byo kwizigama uzabireke wana, nta kintu. None se umuntu agatera imbere utuma anatizigama? Wapi se, ibintu by'iterambere wowe shushu urumva byakumariye? Oya, ariko ndakwizeye ko biri kunyanga mu nda nuko wizeye. Iterambere, nose uzashaka umugore? None nzaba mugore nzi. Nose ubu wumva nawe uzajya mu bantu b'abagabo nawe ugashaka umugore? None se sinshyukwa nk'abandi? Navukiye amezi 9 se nk'abandi? Yego ko mana yanjye. Wowe uri ikiremba. Mbega akajyamo. Nose ubu wowe umukobwa wakwemera wambara ibi bintu n'ibi burada, uba ugomba kwambara ipantaro gutya wumva ko nyine wisanzuye. Ikibazo ni uko biriya ni ingutu Nose akantu z'abakecuru. kagufashe gutya, yewe data we. Hari iwacu. Hmm? Iwacu. Umva se mwana, ukanze ndaje nyine, ndaje mwana. Gasura gusa yari amafaranga agiye kwa mazi. Ubwo se yari amafaranga, si yari amafaranga. Ngeneye nayizigama 800 mfite ngigurira umuriro. Ubwo si nagagiye kunyikira iterambere. Uriya muhungu ngiye kazi naza namubwira ati ahita yansubiza, naza ndahita yansubiza pe. Hariya hepfo urimo kutazi ibintu muye na gashisha noneho uriya gashisha ni bya bisera by'ibinyacyaro nyine biba bimeze nk'ibintu by'ibishura. Njyewe meze nk'ituri noneho nyine ubu ngubu urabona harimo akantu gaseye. Ese umubeshyi we ngenda kibeshye ngo turahita tuguramo bora nzima noneho ku buryo azaba umusitari akagera ibyo ibyaha narwo ruraho rushinyitse ibyinyo rurasamye, nanjye mpita mvuga ati jyamba narababaye mpita nanarakaye. Kandi wamubonye umubeshye ko ugiye gusimba bora. Iyi nose hari ikindi wamubwiye? Reka reka nawe arabyemeye. Ibi biceri se bora wamanuzamo ruriya runiga rero tugomba kurwica mu mutwe, ibiceri byose rugomba tukabirya. Turamwiciye iterambere. Buriya abagifite ibitekerezo yuko bafite amatungo mu cyaro. Mbonye umuntu ngiye kujya nkuramo ibiceri, noneho ngewe ndakibeshya ati ubu ngubu ibyana ugiye kuzajya ubirya. Ibyana ntabwo izi noneho ndamubwira ati ibyangwe shumi ibyangwe ngiye kuzajya wambara. Ndamubwira ati nk'iyi pantaro itimanuza sinkana. Rero akambaza ati ibiceri mubikura, nkamubwira ati we byihorere nuza muri gengu uzahita ubyibonera. Agisomba bora. Yewe we aya mafaranga ndagaze. None se uwo mujene musigaraye? Musigaraye ahubwo tujye kumureba. Uyu mujene twatunze kureba umujene se. None se bameze neza? Ntabwo uzi ko n'umukobwa Mwambara n'ipantaro, si ipantaro igufasha aha ngaha ibikomeye. Wambaye baragukubita bakubita iki? Ibi bintu byamara Ibi ngibi si ko batadukubita. Twagira ngo ni Oya uranarebye urabona n'ababyeyi tugira. Twagira ni Unarebye urareba ukabona ni ababyeyi tugira tugira. Ikindi Ikintu utangiye no gutita ikintu. Nahandi kuva kunyara nkumva urazi se mwana kariya kana wazanye n'umuti maze yewe gaka icyo nabonye cyo karabikora. Kandi buri mujyi ntashaka muri bisi. Yewe data urabona ndi kwikoza mu gikari ngo abantu bakubitaho ku aho ngaruka. Bya bindi ibitekerezo bizima bari kwikira iterambere. Noneho njyewe n'umujene tuzana nyine hasi wamurabuye mwana. Mvuye kurya akana mana yanjye ariko karameneka shumi fata gutya ahubwo ndagase kariya kantu uzongera ukagarure ndagase kariya kana ntabwo ndagase ni agashona ndagaze yewe data we. Ntabwo uri kumva ireba se. Ubundi wowe urashona. Ntacyo ndi kumva. Nta kintu uri kumva. Reba nk'utu dusitafu tuba tugenda wowe ugasanga ujyanye inzara iraguhaha. Ubu ngubu yari agiye nko kwikoza ku muhanda akazana utuntu two kurya. Kandi ubu wowe watujyana nzara. Buno wahahiramo iki? Wajyamo iki? Aha ngaha nose nimba murya ibintu byinshi. Harakujyana igipangu kirazamo ibijumba ng'imitungo. Yewe data. Nose ubu reka nkubaze. Ubu ngubu oya reka nkubaze. Ubu ngubu nk'ubugari bw'ubugari bungana. Ubugari? Ubugari turaburya tukoresha n'ibijumba. Ukaburisha ibijumba. Mbese ko umusatsi Ibibazo ibyo bintu ndagaze. Ibyo bisigo biramirika. Yezu ubona ko mvuhazi. Mbese ubwo imboga muri byo ni izi. Imboga ugakora ibishyimbo cyangwa imboga. Imbungure n'imbungure ntabwo ari kuvuga neza. Nese wa muniga wabyemeye se? Umva se ahubwo. Uzatuzanira n'abandi se ahubwo? Ahubwo sibyo, nisubiye mwana. Iterambere ryanjye bari gusubira inyuma. Mva muniga, risubira inyuma gute se ahubwo ko ari uzi? Ahubwo rigiye gutera Ubu imbere. ugiye kuba umuntu watanje, niwe ujya umanuka wigenda bavuga none ati se. "Cumi, ndagaze." Mbese ntabwo ushaka kuba nk'uko uno mujene ameze? Ntabwo ushaka. Ntabwo Uzajya wambara byanze, nk'iki sibyo? gikabutura, reba ari reba burada, reba Ubwo se ikabutura kino burada. kino cyambaro Yewe data ukagira we. iwanyu. Yewe we, ahubwo se Nuko iyo nta ushaka kuba ko nta n'ahantu babyeyi utajya. tugira, kuba ko nta babyeyi tugira. Yewe ni iby'umucuzi byanjye, iyo byandi yambara agashati kanjye nuko aka nakagapfukanye na gasiba. Wowe reka mbanze mwereke ukuntu uzahita uba umusitari. Banza ushyire nk'ako kagofero, ubanza ukamwambike neza. Ubu ngubu uhindutse Mbese. gutya. Ah, Wewe ni iby'ibirara, mu minsi iri imbere oya yewe tata we. Biranakubereye wallahi. Ah, ni iby'ibirara. Babyita abasitari, ntabwo ari ibirara wamuhawe kuzinubiga. Maze ubwo kana kagofero kagura angahe? Akazi ngaka. 10,000. Kagura inote y'utuntu yame. Eh, Yame ya yandi wamuhawe urakomera ahangahe. Ahubwo nta ya mafaranga uhaye wayambereza kuko iterambere none se ninjya muri ibyo umugore wanjye azabaho Umugore ute? se uba ufite umugore? Kandi Ubu umugeni ngo nyamusubize. Nayagusubiza. Nagatuzi. None Ubwo se twamaze no oya kuzigura. ngo tuyamusubize. Kuko bo twamaze no kuzigura. Murayansubiza kuko Twamaze no Yewe. kuzigura. Turakura ese kandi twamaze kugura Kuko- paul uvuga ko ugiye gusumba imizi. Nyine kuko njyewe ninde uteganya kwigurira ihene? Nose ya data Yewe yatekereje. data wiwe. Ntabwo byakunda burafure, ntabwo byakunda. Yaransubiza n'amafaranga ni menshi muhaye. Angahe? Yewe. Ibihumbi senga. Ngo turayamuha. 10,000, Ndetse ubundi we hari amafaranga wamuhaye? Wowe iki? Hari amafaranga wamuhaye? Kwanza tunayambere. Wowe. Oya, Wowe turakubita. Mwitoni. Mwugubite. Oya, mbereze. Turi kubona wadushobora. Mbereze. Turi kubona wadushobora. Turi kubona wadushobora. Turi kubona wadushobora. Ariko Ese se ushobora kumurekera cyangwa ukarira? Ntabwo Ushobora kumurekera. namureka kuko Ese wamureka? Kandi turagukubita. Turagukubita. hari n'ubwo ko ngiye kuguhereza amafaranga yanjye. Turagukubita. Turetse nze nkwereke sha. Turagukubita. N'ubundi asigara. Nanjye nshaka kunsigana. Murekuze, murekuze kwa kareke nakwiye. Ushaka naho. Ushaka kudusigara. Oya, mumbabarire, mumbabarire. Weme hita ukuramo imyenda, mukuremo imyenda n'inkweto, murikuremo n'inkweto. Uradukandagiye n'ingofero. Uradukandagiye n'ingofero. Yego. Uradukandagiye uradukandagiye n'ingofero. Ushobora gukuramo inkweto. Turi kumvura umusore. Ushobora gukubita. Ushobora gukuramo inkweto. Ntabwo ndakuramo. Kuramo, kuramo imyenda vuba. Nanjye no kudukandagira. Bakuramo, reka tubanze twumvikane. Banza wicare, wicare, tubanze twumvikane. Oya, reka twumvikane, ndayaguze. Ako se Wicare, banza wicare. Yambereye. Banza wicare. Wowe banza wicare, nyaguze. Turaguhezamo ibiki? Wowe. Amafaranga yanjye yo mu ndaga aravunika. Arimo, Ariko arimo. wowe ntabwo uzi umuntu, wowe ntabwo uzi idafari ry'umuntu aba yikoreye cyangwa amabuye. Twigurukire sha.